kuko ngewe Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo nkubwire nti witinye ndagutabaye witinye Yakobo wa munyorogotowe namwe bagabo b'Abisirayeli ni jye uzagutabara ni koko Uwiteka avuga kandi niwe wera wa Isirayeli umucunguzi wawe uraza gusoma andi magambo hepfo ariko munyemerere ubanze uri bwe mundebe ndababwira ahandi henshi tugenda tuganira ndababwira iri jambo niryo nifuje yuko rijyanye n'ibyifuzo mfite mu mutima twese uko turi hano cyangwa nanjye uri hano uko umwaka ushize wakwifuza ko Imana hari icyo yagukorera ntabwo wakwifuza yuko waguma kuko wari uri ariko mu bintu bikomeye cyane iyo tuvuga umwaka urashize uburyo umwaka ushize hari ibikwiye kwitonderwa icya mbere uburyo uyu mwaka uvuyeho iminsi Imana yaguhaye ibirangiye si byo se Dawidi yaravuze ngo iminsi nzayimara yanjye yose batabuzeho n'umwe uyu mwaka ushize rero haba hashize iminsi 365 wegera Abusalomu si byo se ugenda wegera Abusalomu nta cyiza rero kirimo tubona ko umwaka urashize ahubwo ugenda ucuma intambwe wegera hehe wegera Abusalomu ubwo rero mwese muragenda iminsi irangira ubwo ni hahandi muzagenda mwabishaka utabishaka Abusalomu muzagera gute icyo rero ni cyo kimwe cya mbere cyo kwitoresha icya kabiri ni cyo Dawidi yavuze avuga ijambo rinyuranye n'ibyo aravuga ngo yewe sizapfa nzarama kugira ngo namamaze ishimwe cyangwa mvuge iby'imirimo itangaza yagize gute yankore si nabyo imana irabikubikiye nta kibazo ariko ikindi gitangaje dukwiye gutekerezaho ni kenshi numva abantu bashima imana ni kenshi abantu numva bigisha ko umwaka urashize ngo imana ishimwe ariko bakibagirwa ibyo umukozi w'imana petero yakwiye itorero urwandiko rwa kabiri rwa petero ibice bitatu umurongo wa cyenda we yaravuze ngo umwami imana ntatize isezerano nk'uko benshi bibwira ahubwo ngatwihangane nagira ngo hatangira n'umwe wagira gute ntarimbuka ariko rero dushobora kuza tukabyina hano ariko imana ibabaye yuko yakwihangane umwami imana ntatize isezerano nk'uko benshi bibwira kuko hari umurongo ubanza wa munani yaravuze ngo ku mana umunsi umwe ni nk'imyaka igihumbi kandi imyaka igihumbi ni nk'umunsi umwe ariko ibyo imana ibikora itwihanganira igira ngo hatagira n'umwe wagira gute ntarimbuka bisaba ari byiza rero wumvishijwe rikubwira muri ayo materaniro cyangwa ku wundi wese udukurikiye ukumva yuko imana hari ibyo yakwihanganiyemo kandi imana mu butumwa hari abantu hari umuntu imana yasuye nasomye muri bibiliya ndatangaje imana yagiye isura uwitwa Yezebeli uko tubisoma mu byakozwe n'intumwa ibice bibiri umurongo wa 19 n'uwa 20 imana yagiye isura Yezebeli igira ngo yihane kandi Yezebeli muramuzi ukuntu yari ameze ariko ku rwa rukundo bavuze ngo rutagira uko rungana rutagira uko rumeze imana igasura Yezebeli kugira ngo agire gute yihane ngo Yezebeli ntiyabyumva naratangaye kuko imana itasuraga Ahabu Ahabu yari umuntu wabaramaje abwira Abisirayeli ngo ntabwo nemera imana yawe ntabwo nemera imana ibyo bintu rwose kugira ngo mubyumve munabisobanukirwe ikimenyetso ngiye kurongora Yezebeli Yezebeli azana ibigirwamana bye abishyira mu Isirayeli ariko urukundo rw'imana ukajya n'umureba n'ibigirwamana bye imana igakora imirimo n'ibyiza mu rugo kwa Ahabu ariko imana irimo gusura Yezebeli kugira ngo agire gute yihane ushobora kwigurutsa ise uyu mwaka nabonye akazi uyu mwaka byagendekeye neza buriya imana ntimunda kuko oya ni ukwihanganira kugira ngo urebe yuko ibyo utatunganyije muri ino minsi wagera gute ngiye kuvuga kuri ibyo bikora bitatu babwiye yesu ashimwe hanyuma rero ngiye nifuza yuko abarimo kunkurikira mufate ibyifuzo ngiye kubabwira icya mbere ni iki dusomye hano imana yabwiye Yakobo iramubwira ngo wa munyorogotowe witinye yesu ashimwe
wa munyorogote we witinya ni musoma hepfo yavuze ngo dore umurongo wa 15 dore nzakugira umuhuzo mushya w'ubugi ufite amenyo uzahura imisozi ukayimenagura n'udusozi ukaduhindura ibishingwe nge nasomye iri jambo ndavuga ngo mana uyu mwaka nanjye ugire ikimuro kuko imana ifite ubushobozi nk'uko mwene data amaze kubitubwira hari abantu muri mwe bazi umunyorogoto abazi umunyorogoto ni bantu imana rero yarebye yakobo iramubwira uwo umunyorogoto ariko muri gahunda mfite nzakugira umuhuzo hari abazi umuhuzo abazi umuhindi ni bantu muri mwarabize biyoroshe uko imana ishobora gufata umunyorogoto umunyorogoto ntugire gufuka umunyorogoto ntugire gufu umunyorogoto ntugira ruguru umunyorogoto ntugire icyerekezo kandi umunyorogoto ntushobora kumenya uko uba kuzuba ntushobora kubona ariko imvura yagwa ukabona aho byise ukabona kira cyatangiye kigeze gishya kirya rero imana iravuga ngo wowe nubwo utagira epfo na ruguru nzakugira umuhuzo ese ashimwe ntabwo bitindaho kuko ashaka kuvuga utuntu twinshi kandi nkaba nifuza ko tuza dusenga nifuza ko rero icyifuzo ufite wakemerera imana intege nke zawe kwemerera imana intege zawe nawe ukabyumva kandi ntiwisuzugure mu buzima bwawe ubwo ari bwo bwose ukumva yuko imana hari icyo ishobora gukora kuri wewe kandi ishobora kuguhindura iyo hari imana ishobora kuvuga ngo uyu munyorogoto hari ukuntu uzawukora hari ikintu uzawukoresha yesu ashimwe ndagira ngo mubwire ngo wowe wicaye aha ngaha hari icyo imana yagukoresha ego hari icyo imana yagukoresha nubwo waba utazi kuvuga nubwo waba utazi ibipfa n'ibikira nubwo waba utazi gushyira ibintu ku murongo ariko imana irakureba kandi imana niyo yakusanye muri aya materaniro kugira ngo wumve yuko igufiteho umugambi kandi izagukoresha ibintu bikomeye cyane icyo ni icyifuzo kimwe ukwiye gusengera mu mutima wawe ngo mana nanjye uko ndi ugire icyo mpindura ugire icyo nkoramo yesu ashimwe imana igira icyo igira gute igukoramo hepfo umurongo wa 19 muri icyo gice niho turi ubwo icyifuzo cya mbere ndakirangije umurongo wa 19 aragira ati mu butayu nzahatera imyerezi n'imishita n'imidahasi n'ibiti by'amavuta kandi mu kidaturwa nzahatera ibiti by'imiboroshi n'imitindahari n'imiteyashuri bikurane kugira ngo barebe bitegereze batekereze bamenye hamwe yuko ukuboko kw'iteka ariko kubikoze kandi yuko wera wa isirayeli ari bugize gute kubirema ntabwo ninda ndagerageza kugenda n'inkuru imana buri muntu wese imbere ye agira ubutayu bwe buri muntu wese uko ari kose uko waba uri wese buri muntu wese agira uburyo isi imurushya mo turajyana ubonye uburanga neza bw'amaze kuvuga ati isukari narayibonaga ijisho rikamvamo nabona umuceri nkawuvamo ariko n'umweye nyinshi nawe arapfa si byiza aho urabaza akavuga ati ndashima imana ku bw'isukari nyinshi nanyoye ariko nkaba nkiri muzima buri wese rero agira ubutayu bwe cyangwa se akagira ingorane ze icyifuzo kiri aha rero twese uko turi hano imana ibabazwa n'umuntu utagira icyerekezo cye ariko imana yaravuze ngo mu kidaturwa hari icyo nzahakora yego ahantu hadashobotse hari icyo nzahakora ibi biti byose uko biri hano nta mwanya ufite wo kubyigishaho ariko nusoma ibi biti uzasanga buri giti cyose imana ariyo yajya yaravuze ngo igiti imyerezi imiboroshi imitindahari ibiti byose ntizabitera mu butayu ngo ariko bigere gute bikurane ntabwo rero buri giti cyose navuga uko cyagendaga gikora ariko iki giti cy'umushita wenda kujya ku giti cy'umushita gusa igiti cy'umushita ni cyo cyonyine cyubakaga inzu y'imana cyonyine aho bashinze igiti bati ni iki bavuga bati nkingi ni iki impamvu ni umuza n'umushita isano ku isezerano ni ibiti by'imishita ibindi byose ni ibingibi icyo ushaka kuvuga rero ni kenshi abantu mu by'imana no mu
batagira icyerekezo cyo bazi icyo bashobora gukorera Imana, akaba ari aho gusa mu buzima bwe, ariko atazi yuko nawe Imana hari icyo ishobora kumukoresha mu buzima bwe. Mu buzima rero bwacu bwa buri munsi, imirimo myinshi igapfa ubusa kuko wakoze icyo utakagomba gukora. Ntabwo bibeshyaga ngo bafate igiti cy'umwerezi ngo bagishyire ku isanduku. Oya, ibiti by'amavuta biri ukwabyo, ibyo ntabwo bitindaho. Ariko hepfo hari umurongo wavuze ngo aho ngaho mu kidaturwa, aho hantu hadashobotse, aho hantu hadafite icyerekezo, ngo ibyo ngibyo byose nibimara gukurana ugahagarara mu mwanya wawe. Bibiliya yavuze ngo bazitegereze, bamenyere hamwe, barebere hamwe, ngo bamenye ko ari Uwiteka ugize gute. Ubwo ntiwabwira ngo umwanya, nanjye uzampagarike mu mwanya wanjye, kuko uyu mwaka ushize utahagaze mu mwanya wawe. Uyu mwaka ushize utarakoze ibyo Imana yaguhaye gukora muri uno mwaka. Imana idufashe kandi itugire neza. Ubwo ho ndaharangije. Cya kabiri, icyo Bibiliya yatubwiye, yatubwiye amagambo akomeye. Iyo umwaka ushize koko birashoboka uko byagenda kose. Niba tuba twegereza urusororo, ni ukuvuga ngo buri muntu wese azagira igare rye. Muturajyana, buri muntu wese aba azagira igare rye, cyangwa buri wese kuko ngewe nirwara umutwe ukanjyana, ishobora no kutawurwara singende, ariko byanze bikunze uko byagenda kose, nubwo tuva nk'uko mwene data amaze kutubwira nubwo bimaze kumera, ntabwo wavuga ngo uyu mwaka nta kintu kitike kizakugwa mu jisho, uzatogorwa kuko uri umuntu nk'abandi, uzasonza, uzarwara, ahubwo bizagenda bite? Icyo biri tubwira nicyo nifuje kubabwira uno mugoroba, bizagenda bite? Icyo bibiri tubwira ni uko ibintu bimeze. Bibiliya muraza gusoma itangiriro ibice 24, umurongo wa 40, hari inkuru y'umugabo witwa Aburahamu. Aburahamu ngo yarashaje muri uko gusaza kwe, ariko asaza ibyiza bikiza. Yarashaje abona gikeneye kubaho, yarashaje abona gikeneye kugira ibyo yakora mu buzima bwe bwa buri munsi. Hanyuma muri uko gusaza kwe aranabyara, abyara Isaka. Isaka arakura agera igihe cyo kumusabira, ageze igihe cyo kumusabira ahamagara umugaragu we Eliyazari, aramubwira ati Eliyazari, ngwino umubwire ibyifuzo byanjye. Iki cyifuzo mucyakire neza mu izina rya Yesu, icyo ngiye kubabwira mucyakire neza. Araza ngo ahageze amugeze imbere arambwira ati Eliyazari, ndifuza yuko ujya mu muryango w'iwacu ugasabirayo umugeni umuhungu wanjye, nawe atazarongora umunyamahangakazi azapfana agahinda. Eliyazari aramwitegereza arambwira ati ariko muze ushaje nabi, ibyo ubwiye ntabwo byakunda, nta nubwo byanashoboka. Ubwo turajyana. Hanyuma Aburahamu amubwira ijambo ryiza kuri uwo murongo wa 40, aramubwira ati umva Eliyazari, Uwiteka ngendera imbere, azatuma marayika wayo ajya imbere yawe, ibyo ngibyo mubwiye bizagera gute? Bisaba. Uwiteka agira gute? Mu bushobozi bwacu, mu mbaraga zacu, mu bwenge bwacu, mu byo dutunga byose, hari aho tugera agakenera imbaraga zima. N'imiryango yacu igahagarara, n'icyo turi cyo kigahagarara, n'abatuzi bagahagarara, niba mpagaze hano ntashobora gukora kuri butere, kuva hano kugera kuri butere hasigaye marayika w'Imana. Uyu marayika uzava hano akagera hakurya hariya rero, biterwa n'uko ari Uwiteka ugira gute? Ugendera imbere. Niba muri uno mwaka utarigeze ugendera imbere y'Imana, hari ibyo utazabasha, hari ibyo udashobora kubasha. Wamwira uti kugendera imbere y'Imana ni Aburahamu agira ibintu bibiri byamuranga bizatumaga Imana ikomeza kubana nawe. Icya mbere ni ukumvira Imana kugira gute? Icya kabiri ni ukwihangana. Aburahamu yagiraga kwihangana. Icya gatatu yagiraga kwita kudasanzwe, akagira kwitara kudasanzwe. Sinibwira yuko uyu munsi twe twese burya Aburahamu aratangaje Imana yaramubwiye ngo haguruka ujye mu gihugu uzakwereka, yakimubwiye akayirwa agenda ati ugiye ati Imana yambwiye ngo njye mu gihugu izagera gute? Zakwereka. We wanyenda utazi iyo ujya, akirwa agenda kandi Imana ikamubwira iti uzabyara.
batangira kwizera niyo mpamvu bitubwira ngo isekuruza barongera gute ngo bizera rwose ngo ni nayo mpamvu ubwo bazanditse mu gitabo cy'abaheburayo ni nayo mpamvu ngo uwe kubera ko kwibera mu mahema byaramunezezaga ngo kubera yuko yabonaga undi mudugudu mwiza nubwo imana urumva amaso ya Aburahamu yarangaga ibyo imana yamubwiye hano mu isi bene data munyumve hari abantu kuko baza bakaririmba hari uko tuza tukavuga imana itanga amazu imana itanga abageni imana irinda imana igira ariko muri abo si uko yarebaga yarabirenzaga akabera amaso ngo akabona n'undi mudugudu yesu ashimwe ibyo rero bigatuma imana ibana nabo kuko ntabwo amaso yarebaga inka gusa amaso ntabwo yarebaga n'abana gusa amaso ntabwo yarebaga n'ayo bahema gusa ahubwo amaso ye yarebaga n'undi mudugudu we abandi batazi kuko yabonaga undi mudugudu urushaho kugira gute kuba mwiza mwene data amaso yacu iyo akomeje kureba mu isi gusa ntabwo bijya bikora Aburahamu rero kuko yabanaga n'imana no mu gihe atabashije imana yarakoraga aho imbaraga ze zirangiye imana yabaga ikigira gute igikora imana yabaga igikora uko byagenda rwose ntabwo niba reka avuge umuhungu we icyo ni icyifuzo mu runo mwaka ukwiye gusengera mu mana uzame kubana nawe kubera yuko hari aho uzagera imbaraga zawe zigashira hari aho uzagera amashuri yawe ntakore ariko imana uzagendera imbere imana uzahagarara imbere izakomeza ibane nawe aho utabashije iyo uzagera gute izakora ariko icyifuzo kirimo ni ugusenga imana ikagumura amaso ukareba undi mudugudu utari bitureba ukagira ibindi byiringiro bitari ibingibi bya hano mu isi ukareza amaso iby'umubiri ukareza amaso iby'amaso yacu areba umuhungu we Isaka amaze gukura naratangaye cyane iri shyamba mu ryumve neza Isaka amaze gukura yarakuze asanga nawe ibintu bya Aburahamu byagiye ibintu bya Aburahamu byarashize birarangira kugeza igihe Isaka akena yamara no gukena akanasuhuka akajya no mu bafilisiti akajya guhingiririzayo itangirira ibice 26 ngo agezeyo agiye gusabayo ibyo kurya naribajije n'uburyo za nka za Aburahamu zarashize za ndogobe za Aburahamu zarashize bwa butunzi bwaho buriye mugabo byarashize hanyuma Isaka nawe asigara ajya mu kanwa amakosa yagiyemo yarashoje ku buryo ajya guhingiriza ariko biratubwira ngo agezeyo iri jambo kuko imana niba yaraturinze nk'uko nayibabwiye iyi mana ikabibahaye uyu mwaka wo kugira ngo dutangire ubundi ntabwo imana ikigirira neza kugira ngo dukomeze tugire uko dushaka mu byumve neza icya mbere Dawidi yaravuze ngo mana ibyo itekereza kuri njye n'ibyo igiciro ngo kandi nabibara byaruta ubwinshi umusenyi w'iki wo ku nyanja kandi kuba umwami ntabwo ejo nta kindi kintu kiba hejuru ariko aracyazi yuko imana ikimufiteho iki umugambi isaga rero nakira ijambo rimwe nakuyemo ntabwo imana isubakira ku by'abandi ntabwo imana isubakira ku by'izakorana nawe imana ntabwo inyubakira ku byazo imana ntabwo inyubakira ku by'abavandimwe imana isubakira ku by'izakorana nawe kuko isaga yagombaga kwigishwa neza nk'uko imana nawe izakwigisha imana niyo yonyine igitwigisha tugafata iyo isaga akomeza kujya kibishase agatunga indogobe zase ntabwo ari kumenya imana ikora ntabwo ari kumenya imana itabara imana rero iragenda iramutabara imugirira neza ngo yagiye mu gihugu cy'abafilisitiya arahinga ngo ahinze ngo yeze ngo byinshi cyane si ibitindaho ariko ngo bineze ngo bimaze kuba byinshi ngo abari aho bamugirira ishyaka baravuga bati ariko uyu mugabo bimeze bite hanyuma rero nabitinzemo umurongo wa 16 itangira ibice 26 umurongo wa 16 uhere no kwa 16 Isaka amaze kugwiza byinshi ahura n'ikibazo gikomeye cyane dovuwari ya mbere yagombaga gukora mu yumve neza dovuwari ya mbere yagombaga gukora icyo yabwiwe Isaka ngo yasabwe gusibura amariba yose yase yari yarafukuye ngo kuko abafilisitiya bari barasibishije iki ibitaka imana imuhaye izo mbaraga imana imuhaye
imana yaraguhanije kujya kumwere data bikubwiye ariko imana ntabwo yaduhaye kubibona no kurama kugira ngo utagira aho gusubiza umutima inyuma kubera yuko imana iraturega kurangara imana iraturega kutagira kuko hari amariba imana iba yarafukuye muri twe afite n'amasina ifite n'icyo imana yabikoreye ariko bitagikora iyo tumaze kurya tugahaga ugasanga reka da wa murimo w'imana ntugikora wa kubaha imana nta niba umuntu amaze gukura niba umuntu amaze kwiga niba umuntu amaze kugira icyo abona agasanga icyo ari bimurimo imana imuhamagara byararangiye uyu mwaka rero imana igufashe urebe amariba yo muri wewe yasibye wongere yasibure kandi yasubize amazina yari afite yihute cyane uyu mwaka hari icyifuzo dukwiye gusengera ngiye kuvuga bibiri gusa ibindi byihorere mu itangiriro ibice cumi n'icyenda umurongo wa cumi n'umwe tuhasanga inkuru y'umugabo witwa Loti Loti kubera ibyifuzo by'umutima we cyangwa uko ubuzima bwari buteye icyo gihe yagiye gusanga agasanga atuye i Sodomu ni Gomora i Sodomu ni Gomora rero habaho ibintu bikomeye cyane ngo bakora ibyaha bidasanzwe bakora ibyaha bibabaza imana ku buryo buteye ubwoba muri ibyo byaha Loti atangirwa ubuhamya ikintu kimwe gusa ngo buri munsi yibabararizaga umutima bikorerwa aho ngaho babwira Loti baramubwira bati Loti zana abagabo bicaye hano Loti Loti arababwira tuva rero nimumbabare kuko yari azi igitumye babazane nimumbabare ntabwo abo bagabo ntababaho ahubwo mumve ikintu Loti yavuze cyababaje umutima burya rero umuntu agera mu kazitiro gakomeye cyane aravuga ngo ngewe ufite abakobwa babiri bataryamana n'abagabo aho kugira ngo mufate abagabo mubagirire nabi reka mbahe abakobwa banjye ngire gute mbahe abakobwa banjye ariko abagabo nimubareke nimubihorere baramubwira nuko wabuze batari ko warugabo uko mvuze nuko handitse rw'urusuhuke ninde wakugize umucamanza wacu ahubwo reka wumve zana abo bagabo tubakugirire nabi kuruta inabi tugiye kugirira abo bagabo nabo bari babizi ko bagiye kubagirira gute kubagirira nabi mu ijambo rero imwe rwose rimwe ishaka kubabwira mbere y'icyifuzo cya nyuma tujye kubabwira tugasenga imana hanyuma aba bagabo ngo bari mu nzu Loti nawe arimo kumva ati nyaboneka nimusigeho bamaze kubwira batari kuwarugabo we ninde wakugize umucamanza wacu kandi kuri n'urusuke igirayo hanyuma rero ngo abamarayika barabireba mwene data umaze uyu mwaka utabana n'imana wakuriye ugenda wagira ngo wabanye n'imana wakumva uvuga wagira ngo wabanye n'imana ntabwo wabanye n'imana hanyuma icyo biri tubwira ngo aba bamarayika babwiye Loti bati ngo bamukuruza ukuboko bamushyira imbere y'iki y'urugi abamarayika nabo bagira gute bakinga urugi ngo bamaze gukinga urugi batera ubuhumyi kuko biravuga ngo abato n'abakuru b'uwo mudugudu bose bari baje kwa Loti abato n'abaki n'abakuru bose ngo baje gushaka abo bagabo bicara aho ngaho abato n'abakuru bose baje kwa Loti gufata abo bagabo hanyuma rero ngo Loti bamukuruza ukuboko abamarayika barakinga barangije ngo babatera ubuhumyi bibiliya iravuga ngo barangije ijoro ryose bakabata bashaka umuryango batari ku muryango kuko twabonaga hakugiye he buri mwaka ni ijoro ntabwo umuntu aba azi icyo azahuriramo ni ntakintu
nijoro rirerire kandi nijoro rirerire rishaka ubuto rigashaka n'umukuru rigashaka ukishijwe rigashaka n'utagize ubute n'utakishijwe abo bose rirabashaka abato n'abakuru hari ibizagutuganya bigaragara babo baraye ijoro bakabakaba bashakisha uko ibintu byagenda aho uwo muryango uri ariko ngo ibyaberaga mu nzu abamarayika basigara babaza urumva hanze hari ibyahaberaga no mu nzu hari ibyahategurirwaga bageze mu nzu barabwira bati nta bandi bantu bawe basigaye hanze uko babazanye ntimwumvise ariko raporo yari irimo no kuvuga ngo nimushake abantu bose bo muri uno muryango bagira gute tubabone hano yesu ashimwe waba ufite waba warabanye n'imana ku buryo imana yakubwira ngo nabo mu muryango bose ndabashaka nabo mu muryango bose nzabagirira neza n'abagukomokaho nabo hari ababa basigaye inyuma ariko biratubwira ngo ibyo bigabo ngo byarajya bikabakaba iki mu muryango mvuze icyifuzo ushaka kubaho ni uko aho usanga hose ntabwo uzabura ibigutuka uko byagenda kose ntabwo uzabura ibigutuka ntabwo uzabura ibikugwa nabi ariko icyifuzo afite cy'uyu mwana ni uko byaza imana izabitera ubuntu ibyo birara bikabakaba bimenye batari kuba uyu mwaka ntabwo abadayimoni bo gusambana bazagufata bajye birirwa bakabakaba basanga wahise uyu mwaka uzashira utibye naho kwiba ko bizakuza mu mutima abadayimoni bazagutuka abadayimoni b'ubusambanyi bazagutuka abadayimoni b'uburwayi bazagutuka ni byinshi bizadutuga ariko nifuza yuko imana yabitera iki yaba n'ibyifuzo ushaka kuba ntabwo nashe kwigisha yego ibyifuzo bitwara mu giti imana ibyo nzahura nabyo warangiza uyu mwaka kandi nifuza yuko wangirira neza icyifuzo cyane turagisoma muri samweli wa kabiri ibice 23 murongo wa 13 yari ibyifuzo ntubishe gusa ni abaha byonyine haragira hati samweli wa kabiri ibice 23 murongo wa 13 bukeye abantu bo muri 30 y'ingenzi baramanuka basanga dawidi mu buvumo bwa duramu mu isaruro kandi umutwe w'abafilisitiya wari ugereje mu kibaya cya refayumu icyo gihe dawidi yari mu gihome kandi abanyagihome cy'abafilisitiya bari beterehemu dawidi akumbuye aravuga ati icyaba nkabona umusomya ku mazi y'iriba ryo ku irembo ry'i beterehemu maze abo bagabo b'intwari kuko ari batatu batwaranira mu ngabo z'abafilisitiya bavoma amazi muri iryo riba ryo ku irembo ry'i Betelehemu barayajyana bayashyira Dawidi ariko yanga kuyanywa ahubwo ayabyarira imbere y'Uwiteka aravuga ati ntibikabeho Uwiteka kuba nakora ntyo ngo ndebe nywe amaraso y'abantu bahaze amagara yabo nicyo cyatumye yanga kuyanywa ibyo nibyo byakozwe n'abo bagabo b'intwari uko ari iri jambo narisomye usanga ni ijambo rikomeye cyane risomye hano usanga ngo ni iby'ubutwari bw'ingabo zanjye za Dawidi hanyuma hepfo bakabavuga n'umubare ko bari 30 muri urwo rugamba rero rwari ruhari abato n'abakuru n'abashyitsi mwese mwaje hano mwumve iki cyifuzo n'abadukurikiye izo ntwari uko zari 30 ikibazo kiravuka gikomeye cyane gitera ubwoba ngo bumva Dawidi arimo kuvuga ngo icyaba nkabona umuntu usomya ku mazi yo ku iriba ry'iki ry'ibeterehemu mwene data yatubwiye imana ariko imana nawe hari icyo igushakaho mo turajyana iyo mana hari icyo igushakaho ntabwo Dawidi yigeze avuga ati hari abantu bashobora hari abantu bagira gute oya ngo yumvise yumvise ariko ngo wama nkabona umuntu usomya ku mazi yo ku iriba ry'iki ry'ibeterehemu ngo yumva abantu babivuga ngo abagabo batatu bararebana mu maso bati tuzakomeza guhagarara aha tuzakomeza kuba aha ngaha umwami arimo kwifuza amazi ngo bagende batatu bo muri 30 ngo batwaranire
mirongo itatu urabonekamo abantu bakoma kuko intwari ni nyinshi ababwiriza batumwa ni benshi abaririndi ni benshi ariko Imana yarabishaka gukorana nabo kandi abo bashaka gukorana nabo ni abumva icyifuzo cy'Imana ntabwo ari buri muntu wese abasaririmba ni benshi n'abasabwiriza ni benshi ariko Imana irashaka abantu batwaranira mu ngabo z'Abafilisitiya bakagenda bakazana amazi bakumva icyifuzo kubera yuko Abafilisitiya ni abadayimoni babi ni ba bandi kuko intwari zirahari umva icyo avuga Imana irashaka abantu bakorana nayo 2019 kuko 2019 ni kwe Yesu yavuze ntabwo ari njye wabyanditse yavuze ngo umunsi ucyana n'ibibi byawe nta munsi ucyana n'ibyiza byawe nta mwaka usana n'ibyiza njye simbyemere umwaka ushira uko imyaka ishira niko ngenda nihe kera nari mfite imbaraga n'uwo mfite imbaraga zose ariko ubu ntabwo nakura n'inkweto kubwira abana ngo mumuririre ntanasuko imbere nibwo bizaba byiza kereka nigira amahirwe abagendera imbere y'Uwiteka aho ntabashije n'Imana izagera gute isaba nyumva rero wowe uneza amatwi kandi unero nyumva nutaba nutiyemeza mu mutima wawe ngo Imana igendane nawe wumva ijwi ry'Imana kubera yuko binatubwira ngo mu minsi y'imperuka abantu bazaba bashaka kumva ibijyanye n'irari ryawe ariko ntabwo bazaba bashaka kumva kujya kuzana amazi babita gishoboka ntabwo bazaba bagifite ubushobozi bwo kujya gusenga abandi byarabananiye gukiranuka habaye guki kwihangana kwabaye guki kubaha imana ntabwo gukorera imana ntabwo ibyo gusa bizakoreshwa n'abantu bagiye gukorera imana kuko si ikivunge imana irashaka abantu bagikorera ngo baririmbye ibyo yatoranye intwari zizasenga kuri ayo mfite itasenga abantu bazakora umurimo w'imana abandi byabananiye bate kuba muri mirongo ingahe muri mirongo itatu icya kabiri utuma bwa kabiri muri ayo magambo ni uko igiti uzakora imana izakigera kinini imana ntabwo itubahira imirimo dukora icyo ukoranye umutima ukunze icyo ukoranye umutima ushaka imana izakigesha agaciro umuntu umwe yaratubwiye ngo imana ntikoresha abashoboye imana ikoresha uwishoboje yego igiti uzakora rero kubera yuko abantu bazanye amazi ndabona yabonye abona ni iki ibyari byo kunywa bihinduka igitabo ayo mazi yabaye ay'agaciro imbere ya Dawidi ndetse n'abayazanye aravuga ati ntabwo byashobokaye ntabwo ari amazi ahubwo ni iki icyifuzo rero mfite uri umurokore nanjye ndi umurokore ariko uracyari umurokore imana yihanganiye imana yarakwihanganiye ndashaka yuko muri uno mwaka waba intwari mu banesha ibyaha ukaba intwari mu babasha gukorera imana ukaba intwari mu babasha kwegera imana kubera yuko ubu nubwo umurimo w'imana uvuga abantu benshi Billy Graham yanditse ibintu bikomeye yaravuze ngo isi igizwe na 2/3 by'amazi ngo ariko ngo abanywa amazi meza muri iyo si ntibahuka igice kinini cy'isi ni amazi no turajyana ariko abanywa amazi meza kuri iyo si ni iki haravuga ati rero ni ubutumwa buravugwa kandi buvugwa ari bwinshi ariko abakira ubutumwa bwiza ni barwara none rero bwira mugenzi wawe umwambara kumbi umwambara icyo akunguye muri wewe kandi azakivugisha gusa umwambara akunguye kongera kukubona wihana umwambara akunguye
imana ikorera ibyago batatu mu mirongo itatu navuze ngo mani ngo nigiye mu bapasitori batatu mu mirongo itatu ari ubashe kujya kuvoma nubwo bafite amariba bayafashe hari ujya gukora mu mufuka nawe atarimo yatarwa akaza mu rugo bakagira yaracitse abandi bavuga bati twirize yatewe urumva agenda abaye muri korari igihe kinini ariko ari umuntu aravuga ati tuzasenya ati ngeze abarwaye igifu akakirwara n'amasengesho atari yagera gutsinda abadayimoni b'abafilisitiya ni babi bafata amariba bakayafunga hakiri kare kuko iri jambo muryumve neza mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe bigera gute kandi ibyo birushya bizanyurwamo n'iki imvura ishatse dusengere ibyo ngibyo byifuza dusengere ibyo ngibyo urifuza ko ari intambwe imana yaguteze imana yatubwiye ngo n'umunyorogoto ntabugire umuhuzo ngo turajyana icyo ni cyo kigo n'umunyorogoto ntabugire iki ntabugire umuhuzo wowe udafite icyerekezo wowe udafite epfo na ruguru hari icyo imana yagukorera nubwo imana yakwihanganiye ijambo ry'imana muri yona igitabo cya yona ibice bine murongo wa kabiri hari amagambo akomeye yona yavuze imana ku buryo butangaje yaravuze ati rero mpande imana yaramubaje batari ko yona bimeze bite nk'iki gitumye urakara yona yarayibwira ati n'ubundi nicyo cyatumye ushoka ntagitarushije ati se dupfuye iki ati cya mbere ni uko namenye kuri imana igira neza niko yavuze ati cya kabiri ukaba uri imana igihugu ukaba ufite kugira neza kwinshi ukaba utinda kurakara kandi ukibuza kugira nabi none rero kubera iyo mpamvu mugenda ntabwo najya urumva iyo natarayibuze neza ngo nicyo cyatumye ngo adakorera imana ngo icya mbere ngo ni uko imana yibuza kugira nabi icya kabiri ngo ni uko itinda kurakara icya gatatu ngo ni uko ifite kugira neza ngo ni uko kandi ari imana y'iki ntabwo ati kubera iyo mpamvu rero njye ntabwo nagukorera udakorera imana nk'iyo byagenda gutya ubwo se yashakaga gukorera imana imeze iti uwo yashakaga gukorera imana yica yashakaga gukora imana kuko abantu niko dutekereza ntabwo dutekereza ariko imana ikora ndagira ngo rero dusenga imana muri uko gusenga imana wibuke yuko iminsi yawe uri kugenda ishira mo turajyana wibuke yuko uyu mwaka ushize mu by'ukuri imana ikwihanganiye kandi imana yagweyeze mbere ahubwo ntabwo mu byahishe ntabwo uri tuva rero ibintu byawe ndabirambika ngiye kukwicara n'abasambane bawe ndetse n'abana bawe kugira ngo abantu bose bamenye ko ujyaho uwiteka ari igihe umuntu urondora umuntu nkamenya imirimo ye imirimo yanjye yawe yose iri imbere yawe uko igira gute ikurikira urumva imana yaravuze ngo isahane ya zeberi ihane n'umuryango we ihane n'ibintu byose kugira ngo abantu bose bamenye ko uwiteka atakinaga none rero ndagira ngo utekereze mu mutima wawe umwami imana ntatinze isezerano nk'uko benshi bibwiye ahubwo ko imana yarakwihanganiye mu by'ukuri imana yarakwihanganiye mu magambo wavuze imana yarakwihanganiye mu bwibone bwawe imana yarakwihanganiye kubera yuko ubwibone bujya bufata abantu mu mitima kandi ari abakozi b'imana ubu bwibone bwafashe hezekiya baramufata ngo aricara ngo arareba hezekiya yakoze ibintu bidasanzwe yakoze ibintu bidasanzwe yakoranye ibintu bidasanzwe ikintu cya mbere kibi yakoze umwami waje aramubwira ati umva rero uhereye none ndaje kuri bate hezekiya akajya kumusaba imishyikirano ntabwo reka dushyikirane urambora iki umwami sinagira ubu aramubwira tuva rero ikintu gushakaho genda uzanira italanto z'ifeza magana atatu uzanira n'izahabu mirongo itatu uza tuganire ushyire ku meza tuganire hanyuma rero ngo hezekiya ngo aragenda azana iri shami mu ryumve neza ngo aragenda azana ibintu byo mu nzu y'iki y'ububiko bw'uwiteka ngo azana ibyahari agashyira ku muzani ngo kuba ashaka ifeza
usanga naramushyiriye aramubwira ati nazize nazire barambwira ati ariko wowe uratekereza ntabwo ari feza zonyine nashakaga nta nubwo ari n'izahabu nashakaga ndashaka n'abagore bawe beza bose nashaka n'abakobwa bawe beza bose ukabanzanira hano nabona bakeneye nta byiza bya dayimoni kuko imana imbabazwa n'ubwo abantu benshi mwazanye ibyo mu mitima yanyu mubikoreshereza abadayimoni muzana ubwenge bwanyu mubukoreshereza abadayimoni abandi mukacyita ibiganiro abandi mukabyita ngo ni ku isi imeze abandi mukishyura mu byaha mutabizi ariko nta cyiza muzakorera satani ngo yemere hanyuma rero icyabaye cyiza ashaka kukubwira naragenda yabwira ati erega sinakiri ubuyanza ati abagore bandi baragiye n'abana bandi barabwiye abatwara baramubwira ngo ugende umubwire ngo tubanze ese ashimwe iyaba muri interahamwe n'imbonyi baravuga ngo nanjye turanze ntabwo tuzashishura mu nzu y'imana ntabwo tuzashishura mu mitima yacu ngo dusubire inyuma mu mitima yacu niba imana yakurinze ntabwo imana yakurinze kugira ngo bikunde habe iki oya hari icyo imana yakurindiye ese ikihe rero wumva ukuntu ibintu ari bimwe we yagendaga ko nk'uko ugenda ugwa nicyo ushaka kuvuga ugenda ugwa buri munsi ejo ukagaruka ejo ukongera ukagwa yaje kwibuka yuko agomba gusenga kuko senegiro yarabubwiye ati ariko ubundi ni iyo imana izakunyuze namuha ubuhamya aramubwira ati imana zose aba mahanga yose yari imwe aramubwira ati hezeki ninde wagushutse yuko rwose bizakora hezeki rero yaje kwibuka gusenga nyuma gusenga ryari ntarangenda arasenga imana imana ituma yesaya biramubwira ngo kongenda ngo umubwire ubwo wasabye kukurengera ngo abikunde bikwegere mo turajyana kandi rero amubwira ngo uwo mwami wa shuri nta n'ubwo azareba kuri uno murwa yewe nta n'icyo bazaherekeza nzamusubiza inyuma nta n'ubwo azanahareba ariko icyabaye nyuma n'ubwo izi cyangwa yongeye gucudika arasiramubwira atari ko uzaza babone n'ubwo ya mwambaro yarangiye bagenda amwereka ibintu byo mu nzu y'iki imana byose agenda amwereka imana mureke nanjye mbabwire ijambo ry'ubuhanuzi imana ibabajwe n'uko mwagiye mumena amabanga y'umwuka wera ibyo imana yakubwiye n'ibyo imana igushaka ukabyitwaramo nabi kandi agira kubwira ngo imana igufiteho umugambi mwiza hezekiya rero buri munsi arongera arakumvira niyo cyamugushije rero ahagaze ntagana ku nkike nk'uko arimo kureba hakurya hariya aravuga ati aya baba ariko hezekiya iyo usarimo ndakubatse koko ndakubatse kabisa ndakubatse rwose imana yamubwira ati ariko hezekiya koko ni wowe wubatse iyo usarimo ni wowe wayubatse mvuga icyo ushaka kubabwira ni wowe witunze uyu mwana hari kubona n'umuntu ukuboko yakubanza tugira abafite akazi ni wowe wakihaye ushobora guhura n'umuntu akakubita mu gatuza kuko agira agafite imbaraga imodoka yagakubita n'igare ryagakubita ni wowe uzongera kumenya ko ugira ako gatuza ni wowe wirinze ku buryo ugenda ushima mu mutwe hari abantu agenda ashima mu mutwe nta n'ikintu kirimo gusa agira atya ari ibintu ntabwo ari wowe wirinze ufite ubwibone nk'ubwa hezekiya imana iramubwira ati ni wowe hezekiya niba ari wowe wubatse yerusalemu genda urange ibisabwa uyu munsi turangiza hezekiya ati uvuze gutya ati uyu munsi turangiza ati niba uvuze ati turangiza kandi icyo gisebe ngiye kugikuza igisebe kiramufata ngo cyari kiri mu kanseri ikiyo akuze ni kimwe ushaka kumbwira ngo yihane ubwibone bwe bwo mu mutima arafata imana mbabarira ngiye ko hezekiya mbabarira mbabarira ubwibone bwanjye mbabarira kwirebaho mbabarira kwitekerezaho niba watumye amama ava ntabwo ari watumye utagira isororo ngo muri bisi yawe izashyika ariko wirenga agatuza ubutumwa bafitiye shorejeho abafite ubwibone bw'umutima ubwihe kumva ko ari wowe kumva yuko imana idakwiye icyubahiro kumva yuko utagikwiye guterana uterana rimwe ku munani gusa ngo ubundi gufite siteresi ngo warananiwe ngo
nyamara abavandimwe bene data ntabwo ntabwo ari ubugumi bwawe uzagira icyo bukumariza, nta nubwo ari n'icyo wabonye bizagira icyo bukumariza. Ubugingo bw'umuntu ntabwo buva mu byinshi by'ibintu ageze gute atunze. Mbabwiye amagambo ane ntibari bababurire. Hezekiya yararangije avuga ati Mana rero mbabarira, mbabarira ntabwo ari njye ntabwo nari nzi, kuko mvuye Yerusalemu yakomeza igufa, mvuye byarangiye n'iki gisaba n'ikibereye nawe. None rero nagira ngo ubwire ngo were gukuza imigambi y'abadayimoni muri wewe bameze nk'icyo gisebe. Abadayimoni bagenda bakura muri wewe ngo ni babi. Hindukirira Imana ibwira ngo Mana mbabarira, uyu mwaka nararangaye mbabarira, ntabwo nabaretse mu mwanya wanjye nk'uko nababwiye. Kiriya giti buri muntu wese akaboneka mu mwanya, buri giti cyageraga icyo gikora, buri giti kigira icyo gikora, kigira icyo gikora, ariko ubwo byose ntibikurana ngo nibigira gute, ngo nibikurana ngo abantu bazitegereze kandi ngo bamenyere hamwe ngo turajyana ngo bavugire hamwe ku Uwiteka rugize gute wabikoze. Uwakureba yamenya ko Uwiteka wabikoze koko. Umuntu ureba mu nzira, ukureba uko wambara, uko witwara ku kazi, yavuga ati uyu muntu ko yarafashe, uko witwara mu rugo, uko wajya n'abana bawe, yavuga ngo koko Uwiteka nawagize gute niko wabikoze, cyangwa ukurebye yakubonamo abadayimoni. Ndagira ngo twibuke ibyo byacu dusenga Imana, Imana ibahe umugisha. Tugiye gusengera uyu mwaka tuva ku Mana, hari ibyo Imana ikwiye kuzarindagiza, ariko dusaba guciye bugufi imbere y'Imana. Wowe ni ukwagwana nka Hezekiya, ejo ukaba byatunganye, ejo bikaba byakunze, ejo bikongera bikazamba. Imana igufiteho umugambi mwiza, yagukirije Senakeribu, yakugisha gute, ariko ugenda ukwagwana, ugenda wongera ugaruka mu ntwari ntabwo uri kugaragaramo, muri za mbaraga z'Imana Imana ntabwo iri kukubona. Wowe ni ukwagwana muri uno mwaka. Hezekiya yarabibonye aravuga ati Mana noneho ni njyewe nawe mbabarira, mbabarira mu gihe cyose twabaye nararangaye, nonona ibintu byo mu nzu y'Imana. Reka nivuge ibintu byo mu nzu y'Imana sivuge hano, ni ibintu byo mu mutima wawe. Wishishemo amaganya ntacyo Imana yakwiye, wishishemo isoni Imana ntacyo yakwiye, wishishemo ubwihebe ntacyo wakwiye, wishishemo ubwihebe Imana ntacyo yakwiye. Umugore mwiza yarabaguhaye, abana beza yarabaguhaye, ugenda ugwagwana. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Uwakumva yaragiye agwagwana avuga ati Mana uyu mwaka ndashaka kugirana amasezerano mashya nawe, kugira ngo usenge uzagire ibyo neza, uve kuko Imana irakuzi kandi Imana ifite umugambi mwiza. Ntabwo wamenywa kuruta Hezekiya. Hezekiya yari azwi mu Isirayeli, ibyo ntacyo byari bitwaye, ariko arangije aravuga ngo Mana kubera ko mbonye yuko naguhemukiye mbabarira. Imana imwongerera imyaka cumi n'ingahe yo kugera gute yo kurama. Niba ushaka kongera ko Imana ikongerera imyaka yo kurama kubera yuko wongeye kuvuga ngo Mana nagiye ngwagwana muri ibi, ukaba ushaka Imana ikongerera igihe. Amagambo nari mfite nayo, aho waguye mu magambo, aho waguye mu kwihangana, aho waguye muri biriya bintu bike byose, aho wamenye ibanga ry'Imana mu mutima wawe, ukagaragaza yuko utari umurokore kandi wayiwe, uhaguruke tugufashe gusenga Imana. Ndabona bahagurutse ndetse bakoze Imana bakoze gusenga Imana, ariko nawe wahaguruka tugufashe gusenga Imana. Ahantu nagiye Imana wowe wagiriye neza Hezekiya, ukamwongerera imyaka yo kurama, nanjye girira neza, nanjye fasha, nagiye niyemera muri byinshi, nagiye ndangara muri byinshi, ntibyagenda neza, ariko buri munsi ubona ukuboko kw'Imana. Imana yarakurinze ni byiza, ariko ifite ibishyi ku gaya, ifite ibishyi ku gaya, nakubita warampemukiye, naguhaye akazi urampemukira, naguhaye ubwiza urampemukira, naguhaye amahoro urampemukira, naguhaye urukundo urampemukira. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu.